Ni byiza cyane kuba mwumva ishuri. Uburyo umubiri wacu wikundira kuba nta kintu urimo gukora, kandi ukabikurirwa n'ibyo ubonye cyangwa se wumvise uzabyumva cyane, niba wicaye mu kazi, ukumva imvura iraguye, urusaku rw'ibitonyanga ku mabati rwonyine, rutuma wifuza kwiryamira. Bisa n'ibyumvikanisha ko ubunebwe buturimo muri twebwe, ariko dutegetswe kuburwanya. Abashakashatsi b'Abanyakanada banzuye ko ikintu kiri mu bwonko bwa buri wese kimusunikiye gushaka ibintu bitamuvunnye cyangwa se bidakubaganya umubiri we kimurimo, kandi cyavutse uko umubiri w'umuntu wagiye uhinduka mu kwirema kwawo. Dore uko umwe muri aba bashakashatsi witwa Mathieu Boigoncier abisobanura muri iyi nyandiko. Ati ku bantu, amahirwe yo kugabanya gukoresha ingufu z'umubiri n'iturufu bakoresheje kuva kera ni imigirire yabafashije cyane mu kumenya kwihisha inyamaswa z'inkazi mu mashyamba ndetse no mu gushaka ibyo kurya. Iyi niyo myitwarire twagumanye kuva mu bihumbi by'imyaka ishize. Bitewe n'uko umuntu ari inyamaswa idafite ingufu nyinshi z'umubiri ugereranyije n'izindi mu ishyamba, we yahisemo gukoresha ubwonko kurusha ingufu z'umubiri. Ibyo rero byagize ingaruka mu kurema ubunebwe mu birebana no gukoresha ingufu z'umubiri. Twese tuzi imvugo y'uko abishyize hamwe nta kibananira. L'union fait la force. Haba ku ishuri, mu kazi cyangwa se mu buzima busanzwe, twese tuzi ko iyo dukoreye hamwe n'abandi bituma buri wese mu bagize itsinda ashyira ingufu mu byo akora, maze bigatuma akazi gakozwe gatanga umusaruro ukenewe. Gusa ariko hari ubushakashatsi bwavuguruje ibi, bugaragaza ko atari ko bimeze ijana ku ijana. Abantu bakoze ubushakashatsi kuri ingingo bashaka kureba niba kuko iyo umuntu akoze igikorwa ari wenyine aribwo akora igikorwa kinini, cyangwa se niba abantu benshi bishyize hamwe ari bo bakora igikorwa kinini. Bafashe umugozi ukomeye cyane bawuzirika ku munzani, maze basaba abantu umwe umwe kugeza agakurura wa mugozi akoresheje ingufu zose ashoboye. Barangiza bakareba ingano y'ibiro yakuruye. Bafashe igiteranyo cy'ibiro buri wese yakururiye ari wenyine, ariko bakigereranya n'ibiro bose bakuruye bakurura icyarimwe, maze biza kugaragaza ko ibyo bakuruye bari hamwe ari bike cyane ugereranyije n'igiteranyo cy'ibyo buri wese yagiye akurura ari wenyine. Bisa n'ibigaragaza ko iyo umuntu ari wenyine akoresha ingufu nyinshi cyane, ariko iyo abantu bisanze bagomba gukorera hamwe hari abadashyiramo ingufu zihagije kubera ko baba bizeye ko abandi bari buzishyiremo. Bisa n'ibigaragaza ko twese ku rwego runaka dukorera ku jisho. Iyo abantu barimo gukora igikorwa kimwe bagikorera icyarimwe, hahita havuka icyitwa paresse sociale, ubunebwe rusange. Ati uko abantu baba benshi ku murimo niko bagabanya umuhate wabo. Ibi bisobanurwa hagendewe ku myitwarire y'abantu, aho benshi bibwira bati bitewe n'uko turi benshi ndisha mu itsinda ry'abandi ku buryo umusaruro wanjye utaza kugaragaza uko wangunye amaso, nta muntu urivuga ko nakoresheje ingufu nke kurusha abandi, kandi ndaba nabiruhukiyemo. Ni amagambo ya Boris Cheval, akaba umushakashatsi mu birebana n'amarangamutima. Bisobanuye ko mu kazi gakorwa n'abantu benshi icyarimwe hari abavunika kurusha abandi, hakaba n'abihisha inyuma y'ingufu zakoreshejwe n'abandi, bityo bikitirirwa umusaruro wabonetse, kandi mu by'ukuri nta ruhare runini babigizemo. Ibi bifitanye isano ya hafi no kuba atari abantu benshi bita cyane ku bikorwa biri mu nyungu rusange. Niyo mpamvu atari abantu bose babona imyanda mu muhanda ngo buname bayikoreho, cyangwa se nibabona igikorwa rusange kirimo kwangirika ngo babe bakirengera. Mu buryo tutazi, buri wese barimo kwibwira ko ntawe uri bumunenge, kubera ko barabizi ko atari ushinzwe ibyo bintu. Kugira ngo ufate icyemezo cyo kuba umunebwe cyangwa se cyo guhaguruka ngo ukore igikorwa runaka, ubwonko bwawe bukora akazi gakomeye cyane ko gukora amahitamo abiri tuba dufite mu mutwe. Iyo wari uri mu kazi, hanyuma gatukaza gufata akaruhuko, ariko ako karuhuko kakaza kukuryohera ku buryo udashaka kukavamo, iyo igihe cyo gusubira mu kazi kigeze, ubwonko bwawe mu buryo utazi butangira gupima inyungu ziri muri buri cyemezo uri bufate. Ku ruhande rumwe hari icyo bita système rationnaire. Iki ni igihe ubwonko bwawe buri gushyira mu gaciro bushingiye ku bimenyetso bifatika n'inyungu zifatika zirimo ko gusubira mu kazi ari ingenzi cyane ku mibereho yawe n'ahazaza hawe, kandi nk'umuntu ugomba gukora kugira ngo ubeho. Urabizi neza ko kugira ngo uhembwe bisaba kuba wakoze. Iyi nyungu irumvikana cyane. Ku rundi ruhande mu bwonko bwawe haba hari icyitwa système automatique. Ibi noneho ni ibitekerezo bishingiye ku marangamutima. Imikorere y'ubwonko hano irihuta cyane, aha niho ibyiyumviro by'umubiri wawe bikumvisha uburyo icyo kiruhuko gikenewe cyane, kandi bikakumvisha ko umeze neza ku buryo udakwiye kwitesha iyo myumvire. Aha niho ugenda wongera umunota umwe kugira ngo ugomba kumara mu kiruhuko. Iyo bibaye uko nguko, iyi mikorere ibiri ibangikanye y'ubwonko, système rationnaire na système automatique, yihuriza hamwe. Iyo yihurije hamwe nibwo umuntu ahita ahaguruka agasubira mu kazi. Ikibazo ni uko ibi bitaba kenshi buri wese muri twe azi uburyo bw'imyumvire twita ubute. Iyi ni ya myumvire ikubwira ko ari byiza gukomeza kwicara mu gihe amasaha y'ikiruhuko yarangiye. Ya myumvire ikubwira ko ari byiza gukomeza gutegereza ascenseur mu gihe cy'iminota itanu, kandi washoboraga kuzamuka escalier ukagera aho ujya. Abantu bose bazi neza ko ibihe by'ubute n'ubunebwe bibaho,
ari niyo mpamvu benshi bagerageza kwitegura kuzahangana nabyo mu gihe kizaza. Ni mu mitekereze nk'iyo uzabona kanaka teka rimwe na rimwe akarira mu masafuriya kugira ngo atanduze amasahani bikazamusaba kuyoza. Impamvu afata iki cyemezo ni uko azi ko koza amasahani bishobora kuba bivuna. Muribuka ibyemezo ubwo bwacu bufata mu gihe cy'ubunebwe. Hari ibishingiye ku mitekerereze, gushyira mu gaciro aribyo system rationnaire, hakaba n'ibishingiye ku marangamutima system automatique. Iyi niyo mpamvu buri gihe uzihutira gukora igikorwa uzi ko kiguha amarangamutima meza kurusha icyo uzi ko kiguha amarangamutima mabi. Dore uburyo umuntu arimo amarangamutima meza cyangwa se mabi mu mutwe we, maze bikazagira ingaruka ku myitwarire no ku byemezo bye byazaza. Urugero, iyo ugiye muri siporo cyangwa se mu myitozo ngororamubiri ukabikora mu muvuduko munini n'ingufu nyinshi cyangwa se ukabikora umwanya munini birangira unaniwe cyane ndetse ku munsi ukurikiye ukirirwa n'amavunane, ubutaha ujya muri siporo cye gice cy'ubwonko gikora ibirebana n'amarangamutima system automatic kizakwibutsa ko iyo ukoze siporo unanirwa cyane bigatuma wumva utameze neza, naho system automatic izakubwira ko atari byiza gukora ibyo bintu uzi neza ko biri bukunanize. Ibi bisobanuye ko kugira ngo ukore igikorwa kigira umuco uzajya ugikora kenshi, ni ngombwa ko icyo gikorwa kiba gishimisha ubwonko bwawe. Biri mu miterere yacu guteganya amarangamutima afitanye isano n'igikorwa runaka, ariko hari igihe ubwonko bwacu nabwo bukabya. Ushobora kugira ubute uri ku rwego rwo kubona akabuye gato kari mu nzira yawe, ubwonko bwawe bukakubwira ko kukabererekera cyangwa se kugakatira bitwara ingufu nk'izo kurira umusozi. Ibi bitera imyitwarire ishobora kugaragara nk'ubunebwe, kandi mu by'ukuri ari ikindi kintu byitwa procrastination. Ni imikorere irangwa n'ingeso yo kwimurira ejo ikintu wari ufite ubushobozi n'umwanya wo gukora uyu munsi. Joel Billier, umwarimu w'isomo ry'igenamitekerereze muri kaminuza ya Lausanne mu Busuwisi, ati iyo ugiye gukora igikorwa ariko mbere yawe ukabanza guteganya ko icyo gikorwa kiza kugora cyangwa se kudafite ubushobozi bwo kugikora neza, kwimura icyo kintu ku wundi munsi ni umwe mu buryo bwo guhangana n'aya marangamutima cyangwa se ibitekerezo. Ibi ni byo abantu biberamo mu buzima bwa buri munsi. Uzabyumva mu matangazo asaba abantu kumenyekanisha imisoro, babwirwa ko ari byiza kwirinda umubyigano n'umuvundo wo ku itariki ya nyuma. Birazwi ko abantu benshi barindiye itariki ya nyuma ngo bagire igikorwa bakora, nyamara bari bafite umwanya wose n'igihe gihagije. Ababaye abanyeshuri barabizi cya gihe utegura ibazwa mu minsi ya nyuma, nyamara igihembwe cyose wari uzi ko igihe runaka uzakora ikizamini. Ku bantu bose ahantu hose ku isi, gutanga amafaranga yaba y'imisoro cyangwa se andi yose ntabwo ari igikorwa gitera amarangamutima y'ibyishimo. Ariyo mpamvu abantu benshi iyo bisanze bagomba gutanga amafaranga bahitamo kuzayatanga ejo aho kuyatanga uyu munsi. Iyi igomba kuba ariyo ntandaro yo gusora ku munsi wa nyuma. Rimwe na rimwe abantu bagacibwa n'ibihano by'ubukerererwe. Ibi biba ku isi yose. Ku bantu bamwe na bamwe, iyi myitwarire yo kwimura ejo cyangwa se ubutaha igikorwa washoboraga gukora uyu munsi igera kure ku buryo hari igikorwa utazigera ukora mu buzima bwose kubera ko uhora ukimura. Impamvu mu guterura iyi ngingo twavuze ko umuntu ashobora kugaragara nk'umunebwe kubera ko atakoze ibyo yagombaga gukora kandi mu by'ukuri atari umunebwe, ni uko iya mbere usibye kwishyiramo ibitekerezo by'uko ikintu utagishoboye cyangwa se ko icyo kintu gituma ugira amarangamutima mabi bityo ugahitamo kukimura ubutaha. Hari n'iya kabiri, kuba usanzwe uri umuntu ukora ibintu neza kandi ukaba utinya gukora ibintu nabi, bityo bigatuma hari ibyo utinya gukora kubera ko utinya gutsindwa. Ibi babyita perfectionisme, ari byo kutihanganira kubona ikintu kidatunganye ijana ku ijana. Ugahora uri wa wundi aho kugira ngo ubikore ntibibe ijana ku ijana ahubwo wabireka. Iyo ufite urwego washyizeho rw'intsinzi utagomba kujya munsi kandi ukaba ufite imiterere igusunikira kurebera buri kintu mu ndorerwamo y'intsinzi cyangwa gutsindwa, biba byoroshye cyane ko inshuro nyinshi uzagira ubwoba bwo kugira icyo ukora kubera gutinya gutsindwa gusa. Ibi rero bituma hari ibintu byinshi wirinda gukora, ari nabyo bivamo kwimurira ikindi gihe ibikorwa byinshi wakabaye ukora uyu munsi. Ni amagambo ya Joel Billier. Hari abantu bafite mwene iki kibazo kuri uru rwego rwo hejuru ku buryo bajya gushaka abahanga mu by'imitekerereze kugira ngo babafashe. Umwe mu bufasha babaha urimo kubasaba kwiga kwakira amarangamutima yose uko aje, yaba meza cyangwa se mabi. Impamvu bababwira ibi ni uko impamvu bahitamo kudakora ibyo bashinzwe gukora igihe bakwiye kubikorera ni uko baba batinya kwakira amarangamutima mabi igihe batabonye umusaruro bifuzaga. Ubusanzwe umubiri w'umuntu wubatse ku buryo wifuza guhora witurije nta kintu ukora. Muri make umubiri ugenerwa n'ubunebwe, gusa nanone kubera ko tumaze amagana y'ibihumbi by'imyaka dukora, kudakora bivuna ku rwego rushobora kungana n'uko gukora bivuna. Hari abashakashatsi bafashe itsinda ry'abantu umwe umwe bakamushyira mu cyumba kidafunze kitarimo amafoto gito ku buryo inkuta zegeranye, bakamusaba kwicara ngo ategereze ko baza kumuhamagara abone kwimuka ajye ahandi hantu
akaba nta telefone afite, nta kinyamakuru, nta kintu na kimwe afite. Muri icyo cyumba bari bashyizemo kamera, icyuma gifata amashusho ariko rwihishwa. Abakorerwaga igerageza ntabwo babaga bazi ko ari igerageza barimo gukora. Umuntu wicaye mu cyumba kitarimo undi muntu n'umwe, nta kanya aba afite ko gusoma. Nta muntu abona utambuka, arambirwa vuba, akifuza kuba yahabwa icyo gukora, aho gukomeza kwicara aho ngaho. Abenshi mu bakorerwaho iri suzuma, yamaraga iminota 20 yicaye nta kintu arimo gukora, agatangira guhaguruka agatembera aho ngaho mu cyumba, akareba mu kirere akaba yanatangira kubara amabati, ndetse agatangira no kwibaza ku matafari yubatse iyo nzu. Nyuma yo kumara iminota igera kuri 20 yicaye ahantu, utegereje nta kintu na kimwe urimo gukora, nta telefone ufite, nta kintu cyo gusoma cyangwa kumva ufite, buri wese bamuhitishagamo, ari gushyira ikiganza cye muri barafu, urubura mu gice cy'umunota umwe, cyangwa se kongera kujya kwicara ahantu mu gihe cy'iminota 20 n'ibice 32%, bahisemo gushyira ikiganza cyabo mu rubura, aho kujya kwicara iminota 15 ntacyo akora. Imvune yo kubaho ntacyo ukora, wayibwirwa n'abantu benshi bisanze bagomba kuguma mu ngo zabo mu gihe cya gahunda yo kuguma mu rugo. Kutagira icyo gukora ubwabyo ni imvune. Ubusanzwe kubaho ntacyo dukora turabikunda cyane, ariko iyo twisanze tudafite andi mahitamo usibye kutagira icyo ukora, nibwo tubona ko kudakora nabyo bivuna. Gusa bivuna abantu bakuru gusa. Abato kuri twigihe cyabo ntabwo kijya gipfa ubusa, buri gihe baba bafite ibyo bakora. Ababyeyi bafite abana bari mu kigero cy'imyaka 2 cyangwa se 3 barabizi cyane. Iyo wisanze ahantu ugomba kumara umwanya uri kumwe n'umwana, wowe nk'umuntu mukuru ushobora kwicara utegereje udafite icyo gukora, ukarambirwa, ukumva birimo kukuvuna. Ariko kuri uwo mwana, ikintu cyose gifatika kiri aho ngaho kimubera igikinisho. Uku ni kubamara umunsi wabo wose batanamenye ko amasaha arimo kugenda. Bo babaho mu gihe barimo, aribyo vivre le présent. Baba bataramenya kubara igihe no kwishyira mu gihe. Kwishyira mu gihe kuvugwa hano ni ukumenya ibyabaye n'ibyo wakoze mu gihe cyahise. Ibyo urimo gukora aka kanya n'ibyo uza gukora mu gihe kiri imbere. C'est le colliseur dans le temps. Iyi ni imyitwarire igenda ihinduka uko umwana agenda akura, akagenda asobanukirwa igihe icyo ari cyo n'uburyo gikoreshwa. Ku myaka 7, umwana nawe aba yatangiye kurambirwa. Iyo nta kintu arimo gukora, arambirwa nk'abandi bose. Dusoza, ni twebwe ibinyabuzima byonyine ku isi bizi ko udakora adakwiye kurya. Muri make, muri isi abantu nibo binyabuzima byahimbye umurimo kandi bushingiraho ibintu byose. Kuva twaza ku isi, umurimo tuwufata nk'ibikorwa bidashimishije na gato. Ni ibihe by'umubabaro no kunaniza umubiri. N'ijambo ry'Imana rirabivuga riti, na Adam iramubwira iti, ubwo wumva umugore wawe ukarya ku giti nakubujije kutazaryaho, uzaniye ubutaka kuvumwa. Iminsi yose yo kubaho kwawe uzajya urya ibivamo, ariko ugombye kubiruhira. Uzajya bukumeramo imikeri n'ibitovu, nawe uzajya urya imboga zo mu murima. Gututubikana ko mu maso hawe niko kuzaguhesha umutsima, urinde ugeze ubwo uzasubira mu gitaka, kuko ari mwo wakuwe, uri umukungugu. Mu mukungugu ni mwo uzasubira. Aya ni amagambo dusanga mu gitabo cya Bibiliya Itangiriro, igice cya 3:17. Niba koko ari igihano rero, bigomba kuba ariyo mpamvu udakora, ni ukuvuga udashyira mu bikorwa iki gihano, tumufata nk'umunyabyaha. Mwakoze kubana natwe, nawe utaha ku ishuri.